Kwiga famille ya do. Hari umuntu wasabye ko isomo rya gatanu twarisubiramo, ariko si ukurisubiramo. Tugiye kwiga famille kuri famille, famille kuri famille, cyangwa se gamme kuri gamme. Nicyo bisobanuye. Gamme, famille ni gamme ubundi. Muri do, atereye muri do, ateye muri mi, ateye muri fa dièse, ateye muri ré dièse, ateye muri mi dièse, ateye muri mi, ateye muri ki, muri ki, muri ki, muri ki, muri ki, muri ki. Famille, impamvu yo kwiga nta yindi. Muri famille harimo majeur, hakabamo na mineur. Icyo kibabwiye. Majeur ziba ari eshatu, mineur ziba ari enye. Ariyo do ré mi fa sol la si do, ariko iyo do ré mi fa sol la si do mvuze, do ré mi fa sol la si mvuze, amanota ko ari arindwi, harimo majeur na mineur. Ni ukuvuga ngo do ifatwa ari majeur cyangwa ré ifatwa ari majeur cyangwa se ari mineur. Ndaje mbibasobanurire. Inota ryose, mbibutse ko rigira majeur rikagira na mineur. Inota ryose rigira majeur rikagira na mineur ryose. Ariko izo mineur na majeur zikora muri gamme zitandukanye. Hari aho uzasanga wenda nk'urugero nka ré mineur muri gamme ya do ikora ari mineur, ariko muri gamme ya sol ikora ari majeur. Ibyo ndabibasobanurira. Twagiye. Do niyo duhereyeho, iba ari majeur muri gamme ya, turimo twiga ki ya do cyangwa se gamme ya do. Twagiye. Do iya mbere, ré kabiri mineur, ré iza ari mineur, do ré mi nawe ari mineur imwe ya tubiri. Fa majeur, sol majeur, la mineur, si mineur, do. Ngo ni ya do twatangiriyeho dusorejeho. Kumva nyine iba yisubiyemo. Twagiye. Ngiye kuzamuka kubizamuka mbiririmba, nabinuka ndabicuranga. Ubwo ufite ahantu wandika cyangwa se nzaba mbishyiraho kuri video kugira ngo mubyandike. Do, ré, mi, ni ya escalier ndi kugenda ndirimba, mi, fa, sol, la, si, do. Mbibutse ko si, si, si ahantu hose, si ahantu hose ifatwa ari barré. Niyo mpamvu barré muba mugomba kuyiga. Si ni hano, si ni hano, uyu murya wa kabiri hano. Niba nafashe hano gutya imirya yose, ni ukugira ngo mufatanye mu buryo bunyoroheye, ariko ubundi mba nafashe, mbacuranga guhera kuri murya wa kabiri uyu. Si ubundi ni hano, nkahodinga ino yose, nkayifata yose, nkayikomeza, nkafata uyu wa gatatu ukurikiyeho, uyu wa kane, uwa gatanu, nkahita ngufatisha kano ko hagati, nkacuranga mpereye kuri uyu wa kabiri. Iyi iba ari mineur, majeur kano kavaho, mineur. Mineur, okay. Ngiye kubisoma muri sasa, mukurikiye neza. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, ré, do. Ndamanutse, ndazamutse, ndanamanuka, ndazamuka, ndanamanuka. Aya manota iyo uyazi ukuntu yacuranze, harimo indirimbo nka miliyoni iziba ku isi yose. Iyo ufite capo, gamme yose wayicurangiramo. Iyo ufite capo, gamme yose wayicurangiramo. Mbibutse ko iyo utangira kwiga gitari, ntawe ukeneye kwiga amanota menshi agucarenjinga. Uba ukeneye gushaka ukuntu wenda wabona nka capo nk'urugero, wamara kuyibona ukajya wiyenkuraja, witera imbaraga kugira ngo nyine ukunde ibintu, ukunde kugira ngo gucuranga. Iyo ubikunda cyane, ugenda ushakisha n'ibindi bintu birenze ibyo usanzwe uzi. So iyi gamme rero ya do, buri wese aba ayikeneye cyane cyane cyane. Sasa rero amanota uko ari arindwi, hari indirimbo ibihera nko muri irimo nka mineur gusa. Nawe ko harimo mineur enye na majeur zingahe? Eshatu. Bisobanuye iki? Hari usanga indirimbo irimo nka majeur nk'eshatu gusa, ari do, fa na sol gusa, ariko biri muri gamme ya do. Umuhanzi nyine composer nabwiye ko agenda tickinga, cyangwa se producer, muri ya manota uko ari arindwi ufitemo nk'atatu cyangwa abiri cyangwa ane cyangwa atanu cyangwa se atandatu. Hari izindi ndirimbo zigize amanota nk'atanu, atandatu zigiye zihari. Za Westlife. Actually feel notice, but when we first met, I got nervous. I couldn't speak in the very moment I found the one my life will find peace. It's a peace. So long as I live, I love you. We have you out. You are so beautiful in your eyes. So for nothing my very last breath. Ni ngiyi ni inota rimwe, abiri, atatu, ane, atanu. Bifite amanota atanu. Hari izifite amanota atatu, bitewe n'ukuntu umuntu wese agiye ashatse gukompoza indirimbo yiwe. Niko muziki iteye. Ntabwo wavuga ngo wazajya gukora ngo indirimbo mu manota amwe. Hari abantu ntavuze, n'abanyeshuri banjye mubimenye, message bagereho, usanga indirimbo ze zose zisa. Ufite indirimbo 20, 30, ariko zose zirasa. Biriya ntabwo ari ubuhanzi, ntabwo ari ubuhanzi. Ntabwo wambwira ngo indirimbo yose uhera muri do ukajya muri fa ukajya muri so, ukareka indirimbo 300 cyangwa 200 ukorera muri mu bintu bimwe. Message yawe yahindutse, ariko beat yacyari kwa kundi, amanota aracyari kwa kundi. It's not music. Iyi ni gamme, ni famille irimo amanota arindwi. Ushobora guhera muri do ukajya muri la mineur, ukajya muri mi mineur, ukompoza akarimo keza. Ushobora guhera muri la mineur ukajya muri la mineur, no ushobora guhera muri la mineur ukajya muri fa, ukajya muri do, ukajya muri sol. Ni ya famille ngira ntikigamo amanota, nkahera kuri ririya, kuri ririya, kuri ririya, utagata mpindura kugira ngo nanjye ni nashake melody zituma umuntu wumva indirimbo yanjye yashize, yatambutse, idasa n'iyi ngiyi. So ni ngiyi ishyashya ndi gukora. Apana buri munsi mpera muri la mineur, indirimbo zanjye zose gutya buri munsi, buri munsi, buri munsi. Ubutaha hindura, nibura avuga ati niba ni mineur, la mineur, na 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 nyine, ku buryo ushaka utuntu. So umucuranzi ukaguma kumera nka producer. So iyi gamme ngiye nzi ko mubyumvise mu buryo busobanutse: do, re, mi, fa, sol, la, si, do, la, si, la, sol, fa, mi, re, do. Bize bizamuka uzi amanota. Umunyeshuri ugitangira wese azi ayo manota, ushobora kumuca n'indi za Izuba Ryarenze, za nyinshi. Ntabwo ni nka miliyoni magana magana, byumva ko ngubu ntabwo wajya kuzigisha zose ngo uzazirangize. So famille ni uko iteye rero: majeure ziba ari eshatu, mineure ziba ari enye, ukamenya kuzizamuka no kumanuka. Utatuziga no muri re, twiga no muri gutyo, zose nyine zibasobanurira neza, mubisobanukirwa. Murakoze cyane. Utwara ako ngako, ndaza mu kwita indirimbo mu kanya bita Ntawamusimbura. Mukore subscribe, like, share na comment. Mujye musaba ikintu mushaka, nza kubibakorera.